Muraho mbaye ikaze hano kuri Whispered Right. Muri ubu buzima hari amagambo ubwira ubwenge bwawe agahindura uko ubaho. Ayo magambo ni nk'imfunguzo zifungura imiryango y'iterambere ryawe. Uyu munsi tugiye kuganira ku magambo 5 yavuzwe n'abahanga bagiye batandukanye afite icyo yahindura muri ubu buzima bwacu. Ndagusaba kuyakurikira kugeza ku ijambo rya nyuma kuko urakuramo ibintu byinshi by'ingenzi. Reka tudatinze dutangire n'ijambo ryacu rya mbere. Ijambo ryacu rya mbere avuga ngo utekereza uko wumva, ugakora uko utekereza, kandi ugasigara uwo watekereje kuba. Iri ni ijambo ryavuzwe na Bob Proctor. Bob Proctor ni motivation speaker w'umunyakanada, arazwi cyane, ni icyamamare koko yagiye akora motivation speeches menshi, yagiye amenyekana cyane ku isi, yagiye aba popera ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye. So iri ni ijambo yavuze rifite igisobanuro kinini cyane, kandi uramutse uri umuntu ryitayeho rifite ikintu kinini ryaguhinduraho muri ubu buzima bwacu. Kandi uvuze ngo utekereza uko wumva, ugakora uko utekereza. Kuvuga ngo mu gihe cyose uzaba ufite imitekerereze myiza, ufite ibitekerezo byiza bizima, nta kabuza uzatera imbere muri ubu buzima bwawe. Ariko mu gihe ufite imitekerereze mibi cyangwa ibitekerezo bibi bitakuganisha mu nzira nziza, urumva nyine nawe ahantu bikuganisha. Urugero ndi buguhe cyane nk'urubyiruko, ari urubyiruko rwinshi usanga bafite ibitekerezo byiza byo gukora bagatera imbere, nyine afite spirit yo gukora cyane nyine kugira ngo atere imbere. Akazi kari ko kose ushaka kumuhereza yagakora atitaye ngo kameze gute, ariko ugasanga hari bamwe na bamwe bafite ya mitekerereze mibi twavuze, usanga wenda ahora kuri social media kandi ntabwo ari content creators, ntaki, ahubwo ni ugufata bundles zawe ugaspendinga time kuri social media. Ikindi cyane cyabase n'urubyiruko cyane rw'abahungu, ikintu bita betting ngiye mvuga ko ari imitekerereze mibi cyane, kuko usanga umuntu ahera ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere yicaye muri betting avuga ati ngiye one day umuzungu nzamufata, nk'uko abenshi bajya babivuga ati nzahita nkira, akazajya akora bet, agakora ipara akayibona iriho nka miliyoni 50, ako akamara umwaka nyine atarabasha gutsindira ayo mafaranga, kandi wahora spendinga buri munsi. Wumva iyo mitekerereze mibi nta hantu na hamwe ishaka kukugeza. Niyo mpamvu yavuze ngo uko utekereza nyine, nimba ufite ibitekerezo byiza bizakugeza mu nzira nziza, nyine bikuganisha heza. Ariko mu gihe ufite imitekerereze mibi, nta kabuza nyine urabyumva nawe bikuganisha mu manga. Reka dukomeze n'ijambo ryacu rya kabiri. Ijambo ryacu rya kabiri ni ijambo ryavuzwe na Nelson Madiba Mandela. Turamuzi ni icyamamare hano muri Afurika, yabaye intwari ya Afurika, akaba yarabaye perezida wa Afurika y'Epfo. Nelson Madiba Mandela yaravuze ngo ntuzigere utinya gukora ikintu kubera ko kigoye, ngo kubera ko buri kintu cyose kigoye igihembo cyacyo nacyo kiba gikomeye. Nyine ikintu cyose kigoye gitanga igihembo gikomeye. So ndakeka n'iri jambo niyo tutakirwa turisobanura, ni ijambo risobanutse cyane. Abantu benshi bareka inzozi zabo ngo kuko bumva nyine ibintu bigoye, ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo. Ibyo bintu bigoye uri kubona mu gutangira bikomeye, iteka nyine ahenshi uzasanga esikariye ya mbere ari ndende, nyine iyo ugitangira ibintu biba bigoye, ariko iyo umaze kuzamuka, umaze kugera hejuru, tubona ko bya bintu byoroshye koko biguhereza umusaruro munini, uguhereza nyine imbaraga zo gukomeza kubikora. Urumva ko ntuzigere utinya gukora ikintu ngo kubera ko kigoye. Dukomeze n'ijambo ryacu rya gatatu ryavuzwe n'umuhanga bita Tony Robbins, umwanditsi w'ibitabo wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nawe ni icyamamare cyane kuko yagiye yandika ibitabo byinshi byagiye bikundwa, habaga harimo ama motivation speeches menshi.
yaravuze ngo ubuzima bwawe ni umusaruro w'imyanzuro ufata mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ubuzima bwawe ni umusaruro w'imyanzuro ufata mu buzima bwawe bwa buri munsi. So ndakeka n'ibingibi byumvikana. Icyo waba uri cyo cyose muri ubu buzima ni imyanzuro wafashe mu myaka yawe yashize, imyanzuro wagiye ufata mu buzima bwawe mu minsi yashize, nibyo bitumye nyine uriwe muri ubu ngubu buzima. Ahangaha uri, ahantu uri uyu munsi hagenewe n'imyanzuro wafashe mu minsi yashize. Uzumva ko naryo ni ijambo ryiza cyane, rifite ikintu ryagufasha nyine. Ni ukuvuga ngo rikubwira ko imyanzuro uri gufata uyu munsi turiho niyo izagena uburyo ejo uzabaho. Imyanzuro uri bufate none ahangaha wicaye, icyerekezo ufashe mu buzima nicyo kigiye kugena ejo hawe hazaza. Tudatinze reka twikomereze ku ijambo ryacu rya kane, ari naryo ribanziriza irya nyuma. Ndavuga ngo amahirwe aza ku bantu biteguye. Amahirwe aza ku bantu biteguye. Naryo ni ijambo ryumvikana cyane cyane iteka ryose. Amahirwe aza ku bantu biteguye kuyakoresha. Ayo mahirwe, nta muntu ubona amahirwe atiteguye kuyakoresha, kuko iyo ahageze ntuyakoreshe nyine arigenza. Kandi ndakeka abanyarwanda dukunda kubivuga neza ngo amahirwe aza rimwe mu buzima. Buriya ntuzagiriye amahirwe inshuro imwe ukagira umugisha ukabona ubonye amahirwe yo gukora ikintu runaka, jya uhita ukibyaza umusaruro muri ako kanya, kuko amahirwe aza rimwe mu buzima. Hari igihe uvuga ati nzaba mbikora ejo, kandi ayo mahirwe ntabwo uzongera kuyabona mu buryo bworoshye. Tudatinze reka twikomereze ku ijambo ryacu rya nyuma, ari ryo rya gatanu. Ijambo ryacu rya nyuma rya gatanu riravuga ngo ibyiza byose bitangira mu bitekerezo byawe. Ibitekerezo byawe nyine, ibintu byose byiza bitangira mu bitekerezo byawe, kuko ni wowe utekereza ibyo bintu ndetse ukanabishyira mu bikorwa. Ni ijambo ryavuzwe na Buddha. So iri jambo ryavuzwe na Buddha riravuga ngo iyo utekereza ibintu byiza bikurura ibyiza mu buzima bwawe. Ndakeka ari ijambo ryiza ryumvikana cyane. So ndabashimiye kuba mwabanye nanjye muri aya magambo atanu nari nabateguriye. Naho ubutaha ndabashishikariza gukora subscribe, ugakomentinga ku cyo wumva twazaganiraho ubutaha, ndetse ukaba wanasharinga inshuti zawe kugira ngo nazo zikure inyigisho muri aya magambo twaganiyeho. Nimba afite icyo yagufashije, ukore subscribe, usharinga inshuti zawe kugira ngo tugere henshi, dukomeze tunakore, duhindure isi yacu. Murakoze.